In this journey that feels so new, I used to be amajwi meza cyane yumvikana mu njyana icuranze neza cyane, indirimbo irimo amagambo meza cyane. Aya ni ya magambo wumva ukumva arakora ku mutima neza. Aya ni ya magambo avuga uko wiyumva ku mukunzi wawe. Aya ni ya magambo ushobora kumubwira uti ndi umunyamugisha kuba ngufite mu buzima bwanjye. Ni yindi ndirimbo nziza cyane ugiye kumva yitwa Blessed to have you cyangwa se ndi umunyamugisha kuba ngufite. Ni amagambo meza cyane tugiye kuzana tukayegereza umutima wawe, maze akakubera igisobanuro cy'icyo wakabwiye umukunzi wawe. Blessed to have you, ndi umunyamugisha kuba ngufite. Ntego yacu kuri channel yacu ya Gervais N Achebe iracyari yayindi, bringing the things you love closer to your heart. Kuzana ibintu mukunda tukabyegereza imitima yanyu. Reka n'indirimbo nziza irimo amagambo meza tuyegereza umutima wawe, kugira ngo umwanya uri ufata uyumva ukubera umwanya wo kugarura ibyishimo n'umunezero mu mutima wawe. Indirimbo ugiye kumva ni Blessed to have you cyangwa se ndi umunyamugisha kuba ngufite. Ni indirimbo ugiye gusobanurirwa nanjye Gervais N Achebe. Ntiwibagirwe gukanda subscribe kuri channel yacu ya Gervais N Achebe, kandi ushobora kujyaho ukareba n'izindi ndirimbo zisobanuye nziza cyane, ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye. Uzajya ukomeza kubyumva no kubikurikirana uko ukora subscribe ndetse ugasangiza n'inshuti zawe. Blessed to have you. Reka twumve indirimbo Blessed to have you isobanuye ijambo kuri ndi. Ndi umunyamugisha kuba ngufite nk'umufasha wanjye. Iminwa yanjye buri gihe ni wowe ihora ivuga gusa. Ndi umunyamahirwe kuba mbasha kugenda iruhande rwawe nk'uru rugendo rwumvikana nk'aho ari rushya. Nakundaga kuba mbaho ntafite unyuzuza, nzerera njyenyine, ariko kuva nahura nawe nabonye aho nita mu rugo. Urukundo rwawe ruziba icyuho rugatuma numva nuzuye. Iyo turi kumwe turahagarara twembi kandi tugahinduka umwe. Kuva waza agahinda kanjye kose karayoyotse. Wazanye umucyo wirukana umwijima. Buri gahe kose tumarana kabara ku munezero gusa. Iyo ndi kumwe nawe ibintu byose byumvikana neza. Mwijoro mbasha kumva izina ryawe ryongorerana mu muyaga utuje uri mu mvura. Iyo nkozeho, iyo usekeye, ibyo byombi bizana umucyo mu nzira yanjye. Mu maboko yawe niho nshaka kwigumira. Najyaga mbaho ntafite uwunyuzuza, meze nk'umutima udatera, ariko mu rukundo rwawe ubuzima mba numva buryohereye. Inseko yawe niryo jwi nkunda kumva kuruta yandi. Iyo ndi imbere yawe mba numva ndiho. Kuva watangira kubana nanjye agahinda kose karagiye. Wazanye umucyo wirukana umwijima. Buri gahe kose marana nawe kabara ku munezero gusa. Iyo ndi kumwe nawe ibintu byose biba bimeze neza. Haba mu byiza ndetse no mu bibi tuzakomeza duhagarare dukomeye. Twembi tuzahangana na buri kimwe cyose kizaza mu buzima bwacu, kiganza ku kindi, mutima ku wundi. Nta kintu na kimwe kizigera kibasha kudutandukanya. Ku izuba rirashe ni ku munsi utangira, ariko iyo ndi kumwe nawe mba numva ari nk'uruziga rwiza rwisubiramo. Urukundo rwawe ni inkingi nishingikirizaho kandi inyenyeri inyobora. Intera yose yabiri hagati yacu, haba kure cyangwa hafi. Kuva waza agahinda kanjye kose karayoyotse. Wazanye umucyo wirukana umwijima. Buri gahe kose marana nawe mba numva ari umunezero musa. Iyo ndi kumwe nawe ibintu byose mba numva bimeze neza. Ndi umunyamugisha kuba ngufite mukundwa.
kubera ko iyo ndi kumwe nawe nta kintu na kimwe mbasha gutinya. Twe twembi tuzandika inkuru yacu, tuzayandika mu rukundo, mu munezero ndetse no mu ikuzo rihambaye. Blessed to have you. Yari indirimbo nziza cyane umvaga. Indirimbo nk'iyo ikunze wibuke kuyisangiza inshuti zawe kugira ngo nazo zigire ibihe by'umunezero nk'ibyo.